Yesu nashimwe cyane bavandimwe nshuti zanjye Imana ibahe umugisha mwinshi mu izina rya Yesu. Tujye kuganira ijambo ry'Imana umwanya mutoya. Jewe nitwa Nambara Emmanuel Evangeliste, Imana nibagirire neza mu izina rya Yesu. Hanyuma tugiye kuganira ijambo dusanga mu kuva 14 ku murongo wa 24. Hari amagambo agira ati mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuruye mu nkingi y'igicu n'umuriro, yitegereza ingabo z'abanyagiputa bacikamo igikuba. Ndashaka kuvuga ngo Imana igira ibintu yitegereza ku buzima bwawe. Hari ibintu Imana igomba kwitegereza uko byagenda kose, kandi ibyitegereza niramo kibyitegereje bicikamo igikuba. Iri jambo turisanga hano ubwoko bwa Isiraheli bwavaga mu gihugu cy'abanyagiputa. Imana ibakujeyo amaboko akomeye, bamaze kugera ku nyanja itukura. Imana ishimwe cyane. Imana itegeka Mose kurambura ukuboko hejuru y'inyanja, inyanja icikamo kabiri. Ndimo ndinginga Imana ishobora byose kugira ngo irambure ukuboko kwayo ku buzima bwawe. Hagira ibintu bicikamo kabiri biri imbere yawe, imisozi iri imbere yawe icikemo kabiri, inyanja iri imbere yawe kubuza kwambuka. Muvandimwe, nubwo ngo ijambo ry'Imana rimo rirambwira ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka Imana ishobora byose yitegereje ingabo z'abanyagiputa zicikamo igikuba. Imana nyir'ububasha yari itegereje, yitegereza ingabo, yitegereza abanzi b'Abisirayeli. Imana igira ibintu yitegereza ku buzima bwawe, igira ibintu yitegereza bikurwanya, yitegereze malaria iri mu maraso yawe, yitegereze diabete iri mu maraso, yitegereze kanseri iri mu maraso, yitegereze babandi bakuvugira mu rwijo, yitegereze babandi bakugambanira, yitegereze babandi batakwemera, bacikemo igikuba mu izina rya Yesu. Bicikemo igikuba, bimenyekane ko Imana nyirijuru yitegereje, hari ibintu yitegereje. Ubundi mu buzima busanzwe bwa buri munsi ya imbaraga z'Imana zigaragara iyo hari icyo zikoze. Nubwo ngubwira abantu imirimo y'Imana iyo zigaragaye, ariko iyo byizeye zitarakora, rimwe na rimwe abantu bagufata ijambo. Si igitangaza ko abantu bagufata ijambo, si igitangaza ko abantu batakwemera, si igitangaza ko abantu bagusebya, si igitangaza ko babona udashoboye. Ni ibintu bishoboka cyane, bakureba bakabona udashoboye, ariko iyo hari icyo Imana ikoze, iyo hari icyo Imana ikoze. Imana ishimwe cyane. Rafashe hari ijambo rimo rimbwira muri Yobu 34 ku murongo wa 14, haravuga ngo Uwiteka Imana nyirijuru yakwitegereza ibyaremwe byose, ikisubiranira umwuka no guhumeka byayo, ngo ibyaremwe byose byapfira rimwe. Ndashaka kukubwira ko rero impamvu ugihari, hari icyo Imana ishaka gukora. Impamvu yabaye iretse gusubirana umwuka uri mu buzima bwawe, ukaba ugihumeka, ukaba ukiriho, ukaba ubyuka bikemera, ukaryama bikemera, impamvu ugihumeka ni uko Imana ishaka kugira ngo ugire ibintu ikoze isoni. Igiye kwitamurura mu gicuku cya nyuma. Imana igiye kwitamurura, yitegereza ibikurwanya, yitegereza ibikugenza, yitegereza bya bindi bikugendaho, kugira ngo nibicike igikuba mu isi y'amashimwe, uhagarara imbere y'abantu ubwira abantu uti mbonye Imana ikora imirimo, mbonye Imana ikiza, mbonye Imana itabara, mbonye Imana igabura, mbonye Imana yambika, mbonye Imana igirira neza abayikunda, mbonye Imana ikora ibitangaza. Ndimo ndashaka kukubwira ngo Uwiteka Imana ishobora byose igira ibintu yitegereza ku buzima bwawe. Ijambo ryambwira ngo mu gicuku cya nyuma yitamururiye mu nkingi y'igicu n'umuriro, yitegereza ingabo z'abanyagiputa. Imana ndimo ndi mu ijambo rivuga ngo igira ibintu yitegereza, igira ibintu yitegereza ku buzima bwawe, yitegereza ubushomeri ufite, yitegereza business zawe zitagenda, yitegereze mu izina rya Yesu, yitegereza ushaka gukora cyane ariko ukinjiza make, igira ibintu yitegereza mu izina rya Yesu. Ushobora no gukora cyane bikazana ishyari, ushobora gukora cyane bikazana umutima mubi mu bantu, igira ibintu yitegereza mu izina rya Yesu. Ndimo ndatura ijambo riremereye cyane mvuga ngo Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, igira ibintu yitegereza ku buzima bwawe, igira ibintu yitegereza bicikemo igikuba. Ijambo ry'Imana rimo rirambwira impamvu gihumeka, impamvu Imana yabaye iretse kwisubiranira umwuka uri muri wowe no guhumeka by'Imana biri muri wowe, kugira ngo igire ibintu ikoze isoni. Ubu uyu munsi imbaraga z'abakurwanya wakagombye kuba warageze ahacicikirwa. Uyu munsi nshingiye ku mbaraga zirimo zikurwanya zakwinjiyemo, uyu munsi wakagombye kuba hari ahantu uri, wagombye kuba hari urwego uriho, wakagombye kuba warageze ahacicikirwa. Ariko umva icyo Imana irimo ivuga, igiye kwitamurura. Imana igiye kwitamuru, yitegereze ingabo zikurwanya, yitegereze ibitakwemera. Imana iguhe umugisha. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana yacu,
mana yaremye ijuru n'isi, wowe uvuga bikaba, wategeka bigakomera, wowe ufite ubuzima bwacu mu biganza byawe. Akira icyubahiro mutanga bugingo, ndimo ndakwinginga kugira ngo witamurure mu nkingi igicu n'umuriro, witegereze ibitugenza, witegereze ibiturwanya, ushingure icumu ryawe munagara, wimire imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Reka abantu bamenye neza yuko uri Imana ishoboye, reka abantu bamenye neza yuko ushobora byose, reka abantu bamenye neza yuko Umwami Imana uhera mu itangiriro bamenyereza, reka imbaraga zawe zimanukire mu izina rya Yesu, reka ari indwara iri mu maraso isohoke, ari ikintu icyo ari cyo cyose kinjiye mu bugingo gisohoke mu izina rya Yesu, reka abantu bamenye imbaraga zawe no gukora kwawe. Ndagushimiye kuri Imana yo kwizerwa, icyubahiro cyawe cyangwa byose mu izina rya Yesu, amen. Yari Nambara Emmanuel Evangeliste, Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom, turi kumwe rero, Imana ibahe umugisha.